ikivi cyacu. Uko iminsi igenda yicuma amacenga acicikana imisakura yisukiranya amacumu yica imicuko imirambo irambaraye ingamba zirimbanije impamvu zazo ntazo n'intsinzi isinziriye, abambari bibambuye babona bari bwamburwe basigara basiganuza badacira batamira, baribaza niba bongera kugarukira babazahuye ubwo u Rwanda rwabahindaga bagahindurwa inyangarwanda, tukanga ku Rwanda rika tugatabara igitaraganya tukabasanga mu manga hagati y'amahanga n'u Rwanda, nta gahenge bahengeza batazi niba bazasubira inyuma kujya imbere bibari kure nk'ijuru. Mu ijuru ry'ayo majune bari bajunjitse ubujigo tubasohora ku mihora, twahaza amagara yacu ducoca b'inyamicucu zabaze kazi intwari, Rwabutama na Rwimana tubamanura inkungugu tubambutsa Cyeru turi kumwe na Cyiza, Mico na Gashumba barihe. Icyo gihe ntitwahize kuko twahigwaga, ntiwakwivuga imihigo kandi uhetse impyisi tuyitura mu rugwirigwira bagire tuyigira indahiro yongeza ndugute turatatana, igongana ngoga ikomeza yoreka imbaga, ibangamira ubusugire dusubira mu busumbane, ubusuhuke buratwakira, dukingiranwa iwacu ducika tujya gucumbika, twakwibuka amabare yatumariye abana ugasanga ari amabanga twararwaniye amabandi. Twabakuye mu makuba tubakingira imibiri badukinga ku mutima, batubera inyandagazi batuzirika ku katsi badutsembera intwari, baturogoya mu mihigo umutware w'isezerano abanza guhunga ariwe wasusurutsaga bakisanga n'intsinzi, abinuba n'abagoba abajura n'injati bamusanga mu mahanga, igihugu giheba abahungu gihungurwa n'impabe, bigira ibihangange abantu barabakeza biyambika imidende bigira abarokoza ari twe twabarokoye. Inzira ntibwira umugenzi tukugarukire Mana yacu, narahashye sinatamika, abona hetse imitaga inzovu ko bangana bagucumuyeho aho kwicuza bagacabiranye, ntumpore kubisunga igihe cyahise n'ikigaruka, zicuza icyo cyangiro nsigarana igikundiro, tugusenge ntagomwa twitanze tutagaruka ngo tukugarukire Mana yacu. Iyabivunitse itaratora naho kwabagira igomwa gutunga ingoma nkatwe, n'izisigaye bazinzanire nzazigabira bazarokoka, ibihana Imana izahabanze ngo twese abaho uko tungana tukugarukire Mana yacu. Bari bazi icyo matse bari banzi munda, banyitiranya n'intwari z'ahandi bamparanya nyiri muto ngo wenda nava kwizima, bahabonera agahenge bihengeke barye kabiri biranga birabananira, nimba nyarira bazarohama nimba canira bazacukubiri, icuriro ryanjye ryo ntibarizi, ntore ikarongi ku muremure wabeza nabesa, uwo nteye ikinonko ntava hasi wongeye gusiga ndamurinda, ngo twese abaho uko tungana tukugarukire Mana yacu. Ndibishya ari mu yindi mitwe mbacamaca bacoca bacika urusorongo boshye imihari haza imihini, bakwinda urubanza indatwa bandagaza uwaturemye ureba watugejeje aha nta uterwa hundi, ndaje undebe unyurwe ko wibyariye umutabazi, naritanze singaruka ngo tukugarukire Mana yacu. Reka tuzikame zituneze tuzijye inyuma zitubere, inkono umpaye impaye ijabo, ndayitwaza sinsikire ni naryo shimo ry'iyi nkuyu ngo nkure umwanda mu monoke, niwo muganda utaganduka natwe tuze tutizigamye, uyu munsi n'ejo hazaza tukugarukire Mana yacu. Nunkundira muremyi w'abantu, ndabararira rwanamiza bambitse ubusindamutsa bayisuzuguza busurwa bitarigeze kwa rurema, iki cyasha cy'icyaha kucyarura n'inguma inguma zizabura ufaya, nkabangiye ureba. Ndamuka nsubiye sinzagaruka inzatabazwe n'ibitatanze asekwe n'amahara amahanga yateranye, ko ni mwijuru umusanzu ngahungisha umugongo, iryo juru rizangwire sinzahotore na hato sinzacana uruti rurese, umudende ubura imitaga inzovu nta kimwaro kiruta icyo ngiki cyari kinzanye, samavamuhira nsiza sinumuvuduko wabaswa n'impumuro ya keshi. Sekundeke nigabe bwira isango nyisanze dore amahoro n'ingume, intwari z'Imana yacu nizo zizarusubiza ubugira ubugingo bugaragurika, murinzi w'abantu numara kudusekera uzasasirwa ususuruke, nzaba nshinze inkoti iyo ruremye mu nyarurembo wangabiye, nkazigabanira uko zingana, nzaba nsa n'intwaro y'intwari cyangwa umwambi w'umukogoto, kwigimbye muyongobeza ngo tugusubize ishimwe n'ikuzo tukugarukire Mana yacu.